Ambere na mbere ndashimira Imana yo yaduhaye kinedi ya match buri muntu wese akagira match nziza. Ikindi muri rusange tumeze neza. Bwege nibaza ko icyatuzanye rugo abanyarwanda ibyishimo. Ibindi no kubirekera Imana. Hanyuma muhaje nyuma yazirarezirita navuga ngo inotari mwe mbere y'ikipe y'igihugu ya Uganda. Hari icyo bigiye kubafasha kwitegura ikipe y'igihugu ya Maroc? Ya icyo nibaza nuko batoza barebye video za Maroc, barebye match za Maroc, nibaza ko igisigaye ari gahunda z'abatoza tukareba n'izo video z'iyo ekipe, nibaza ko kubushobozi bw'Imana tugomba gukora neza abanyarwanda bakishima. Abantu bamwe baravuga ngo mwakoresheje ishyaka rirenze riri hejuru cyane kubera ko ari abarivari ari igihugu cya Uganda. Iri shaka twabonye ku munsi w'ejo ni ibintu biza kugumaho ku buryo tubibona no ku mikino yose isigaye. Ndibaza ko tugomba guhozaho, ntago ari uko twakinye match ya Uganda ngo twari dufite iryo shaka, tugomba no kurihozaho paka dutashe. Hari ikindi twabonye muhaje kiva mu Banyarwanda muri rusange cyangwa se bari i Kigali, twabonye support tuterutse kubona, niki mwabwira Abanyarwanda babari inyuma banagaragaje ko babari inyuma? Icyo twababwira ni uko badushyigikira kuko ubushobozi turabufite. Ibyo ku ruhande, ibindi bishe ku ruhande, baduhe iyo support kuko iyo ufite abantu bagushyigikiye nawe ubushobozi bufite, nibaza ko ukora ibintu byiza kurushaho. Twabonye Muhadjili wagize match nziza cyane ku munsi w'ejo, twitega iki kuri Muhadjili nubwo hakirimo iminsi igera kuri ibiri mutegura umukino w'ikipe y'igihugu? Icyo navuga njyewe ku bwanjye, mba numva igihe cyose ngomba gutanga ibyishimo ku gihugu cyanjye. Urabizi tuba duhagarariye igihugu, nibaza ko Nyagasani namfasha, ngomba kuba ibyo mfite. Maje tukigera hano, umutoza yakuganirije iminota myinshi n'uyu munsi, niko byagenze, yakumaranye iminota myinshi muri kuganira iki imbere y'imyitozo ari kukwihererana cyane? Nta byinshi nabivugaho, kuko urabizi ntabwo ibintu byose biba ari negative. Ntabwo ibintu byose ari negative. Hari arutwa bambwiraho ngomba gukosora, kuko ntabwo match iri minota 90 ntabwo ibintu byose byagenda neza. Hari arutwa bambwiraho ngomba gukosora ku yindi match iri buze. Murakoze. Nanjye murakoze. Okay, murakoze. Nibyo koko ejo hari abakinnyi twagize batarangije umukino, harimo Kalisa Rashidi. Mwabonye ko yarangije bamutwaye kuri Brancard, ariko icyo nababwira ni uko uyu munsi mu gitondo twakoze assessments, ntabwo ari imvune ikomeye cyane ku buryo Rashidi imikino izakurikira bazagaragara. Nabwira ko imvune ejo yari yagize niyo bita contusion y'ivi, aho yagushije ivi hasi, irababaza iyo bikiba, ariko nyuma yaho ni ibintu bishira kubera ko nk'uko nabivuze exame zakozwe uyu munsi zagaragaje ko nta kibazo na kimwe, ariyo mpamvu mwambonye mu myitozo. Ku bijyanye na Zidane, nawe yari afite ikibazo cy'imitsi cya adducteur. Ejo akora nawe muvuma, hari umupira mwabonye yabaye nk'ushaka gutakla, habaho overstretching iyo maso. Uyu munsi rero yari teste, ntabwo yari aje mu myitozo, twashaka kureba extents ya injury ukuntu yari imeze, ariko nyuma yaho byagaragaye yuko yagize iyo twita grade 2 injury ya adductors, ku buryo rero umukino ukurikiyeho dutegura na Maroc ntabwo azawugaragaramo, akaba ashobora kuzamara hanze y'ikibuga hagati y'iminsi 10 na 14, bivuze ibyumweru bibiri. Sinzi nimba numvise neza Dr. Rutamu, kuri gitera cy'imvune uwo musore agize, ariko umuntu ashobora kwibaza, nacyo ndibaza kugikomozaho, umuntu ashobora kwibaza ni bya bindi twumva ngo kudakina imikino myinshi akaza atajya kuri ritme nk'ingi ya cane? Kuri Zidane ntabwo bavuye ko ari kudakina imikino myinshi, kubera ko niba ejo mwarakurikiranye no kuri side y'Abagande bari bafitemo umukinnyi w'umwataka mwiza wagize muscle strain, psoas twayibonye ari muri warm up. So umukinnyi nibura bijya bibaho umuntu yakoze warm up, kubera ko muscle strain ushobora gukoresha ingufu cyane utakontrolinze maso igakururuka cyane. Ntabwo buri gihe biba biri related cyane n'uko ari manke y'imikino, ariko nk'ukuntu bivuga nibyo koko, tumaze igihe kinini cyane kubera lockdown,
abantu badakina ariko navuga nko kuri Kasabimana yaravuye muri competition y'Ikampala na ekipe ya AS Kigali so ni blessure yabaye atari uko wenda nta mikino afite cyangwa se ari imikino myinshi umukino hejo ari ufite tempo iri hejuru cyane bibaho ni movement yakoze mbi miscleye iba etsire ku buryo burengeje akaba ariyo mpamvu rero ubu ngubu twahisemo kuba tumushyize ku ruhande tumaze no guha umutoza raporo yuko umukino utaha batamuteganya tujye gukomeza kumukurikirana